Tega umunsi nkwigisha uburyo ushobora kuba wafata ifoto yawe ukaba wayikuraho background. Background ndi kuvuga ni ya shusho iba iri ahantu wifotoreje. Ni ukuvuga ngo niba ahantu wifotoreje hari ishusho nyine runaka utashakaga, wabuze uko ubigenza, reka umunsi nzi nkwereke uburyo ki uzajya uhita ufata ifoto yawe ukayikuraho ya shusho nyine wabonaga inyuma, bityo ukaba wayishyiraho indi shusho nyine nziza cyane. Turaza gukoresha ama application. Ayo ma application nawe biraza gusaba kuri buyashyire muri telefone yawe kugira ngo ujye ubasha kubikora. Okay. Application turi bukoreshe, turakoresha InShot. Dore ngiyi, iyi ni application tugiye gukoresha dukora ifoto yacu nyine ngo ibe yamera neza. Hari uburyo nyine uba wifotoye ifoto, wenda nk'umuntu yakubwiye ati: "Ndashaka kunyohereza ifoto yawe ari ahantu kure adaheruka kukubona." Bajye kumwohereza ifoto, ukifotora wenda uri nk'impande y'ikiraro cy'inka, impande y'ikiraro cy'ingurube, nyine ahantu hadasa neza. Rero uyu munsi ngiye kukwereka buryo ki uzajya uhita ufata ifoto yawe, mbere yo kuyimwoherereza ukabanza nyine kuyikora background, ukayikora neza. Uraza winjira muri ya application yawe nyine. Niba utayifite, uraza kuyidownloadinga unyuze muri Play Store. Uraza ukanda hano handitse Photos, nurangiza uhita ukanda nyine hano ku gasaraba gutya, hano gutya. Nurangiza mu mafoto yawe nuhagera, uhita ukanda hano handitse hano hejuru, hano ahangaha. Tuzi ukande hano hejuru mo hano mwa hano handitse black, hano gutya. Uraza uhakande gutya. Okay, nurangiza noneho hano haba hari, tuba dufite nyine uduturuzi twinshi. Application ifite uduturuzi twinshi. Ku muntu uzashaka kuyigaho neza nyine ngo abe yamenya uburyo bwo kuyikoresha, azaza ambwire, noneho mwigisha uburyo ki ishobora kuba yakoresha ifoto nyine. Iyi application nyine ibintu byinshi ikora, amavideo, ushobora gukora video uguruka, ushobora gukora video nyinshi nyine zitandukanye, gukora amavideo, ama animation ya video, gufata indirimbo ukayihindura audio, byinshi cyane. Okay, rero kugira ngo nyine ni ukuvuga ngo urashaka wenda gufata ifoto yawe ukaba wahindurira background iri mu mweru, mu mukara, mu bururu, mu cyatsi kibisi, umutuku, bivuga se ati ni amabara uri buze gukenera nyine runaka. Naho kugira ngo ubone amabara, uraza ugakanda hano handitse background, hano gutya. Uraza ukahakanda, warangiza ukaza ugacaguramo ibara ushaka. Uvuga ngo hari umweru, hari umukara, hari umutuku, imitwe igiye itandukanye, umuhondo. Okay, wenda have dufate umuhondo, ariko ngewe ibara nkunda gukoresha ni umukara. Cyangwa se have tubanze dufate umukara, hanyuma duhite tujya no ku muhondo nyine. Okay, noneho kugira ngo ducagure ifoto yacu ize yavuyeho ibara, noneho tuyihere ino bara twifuza kuba twayihereza, turaza dukande hano handitse hano ngaha, hano handitse sticker, hano gutya, hano handitse sticker. Uraza wakande gutya, nurangiza uhite uza ucagure hano handitse image, hano nyine hari akantu k'agashushanyo k'amafoto gutya. Uraza noneho hari ukuntu uba ufite amafoto yawe nyine ariko udashaka ko ifoto iri buze nyine nk'uko wayifotoye. Noneho kugira ngo ifoto itaza nk'uko wayifotoye, uraza ukande hano. Nushaka ko iza nk'uko wayifotoye, uraza ukande hano handitse plus. Ariko kubera tudashaka ko iza nk'uko twayifotoye, tugiye gukanda hano gutya mwaha. Okay, nuvuga ndaza nkandemo hano, nindagiza mpitamo ya foto. Nk'urugero have mpitemo ino foto. Urabona ko ifoto yanjye ije nyine yavuyeho ibara rije ryavuyeho kabisa. Okay, ifoto yanjye rero ndaza nyishyiremo hano, nindangiza mpite nza nemeze hano hantu kuri aka gasaraba, nindangiza nze nemeze hano hantu kuri aka kantu kano gutya, kano hano gutya. Okay, ndaza mpemeze gutya, nindangiza kuhemeza gutya iraba yamaze ku no kugira ngo nyihindurire ibara, nshobora kuza noneho nkayishyira mu mutuku, nkagira iki. Okay, uri kubibona nyine biterwa n'ibara ushaka ko igaragaramo. Ndatekereza ko iyi foto yacu irasa neza pe, ku buryo umuntu watubwira ati tumwoherereze ifoto, tukamwoherereza iyi ngiyi, nta kintu byaba bitwaye. Ni ifoto imeze neza nyine. Kugira ngo video itaza kuba ndende, genda wandike muri comment umbwire niba hari akandi kantu nyine wifuza ko nakwigisha kuri application. Hanyuma niba utarakanda follow, uraza gukanda follow unyuze kuri kariya gasaraba kari ku ifoto yanjye, uragakandaho. Ushobora no kuza kunyuraho nyine ugakanda ku ifoto yanjye, ugakomeza ujya kureba izindi video, cyangwa se ugakomeza ujya kureba link twashyize kuri description kugira ngo dufashe kuzamura ama account z'abantu nyine bagifungura ama TikTok nyine, ngo tubigishe ibintu byinshi bijyanye n'ikoranabuhanga.